kirazira kamubwire urahiye uwiteka imana ya Isirayeli undi mwaka nk'iki gihe haleluya undi mwaka nk'iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu ngo uyu mugore abitekereze abona umuntu w'imana avuze ikintu gikomeye aramubwira ati mbese muntu w'imana wakubwira umuza wawe bidakwiriye mbese byari bigutwaye iki ko wacaga muri uyu mudugudu tukakwakira ukireraho neza nicyo gitumye uvuga amagambo nk'ayo reka nkubwire va mu gikombe cy'ishidikanyamana wegera imana imana izakuremera igitangaza Amahoro y'Imana mwe mukurikiye yogeza butumwa TV tubahaye ikaze nanone uyu munsi rero tubafitiye umuvuga butumwa ni umunyamavuta menshi menshi Imana yasize kandi yakojeje ikara ku munwa turabasaba ngo muduhe umwanya wanyu kandi mukurikire kugira ngo mwumve icyo Imana ivugana namwe kuri uyu munsi wowe utaradukurikira kora subscribe kugira ngo ibiganiro byatambutse ukomeze kubikurikira n'ibindi tuzayadushiraho bijye bikugereraho igihe tubahaye ikaze muri studio yogeza butumwa TV Yesu ashimwe ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Imana y'amahoro nibane namwe tunezerewe ikaze muduhaye Imana ibahe umugisha kandi tubashimiye uko mwatwakiriye muri studio Imana ibanezererwe kadusenga Imana kugira ngo tubane n'Imana muri gahunda kandi kugira ngo Imana ituyobore katwubahe Imana Baba katika jina la Yesu Imana ikomeye kwizerwa no kwiringirwa tugushimiye ko waturinze tugushimiye ko arinze abantu bagiye batandukanye izina ryawe nirihabwe icyubahiro aya masaha rero twemerere ubane natwe ntabari twebwe ahubwo ugaragara utsinzunesheje kandi umunyarwanda wese ndetse n'andi mahanga ugiye kumvira ijambo ry'Imana Imana imushyigikire kandi rimubere ihumure mu mutima we ni mu izina rya Yesu amen turanezerewe kubana namwe amazina yanjye nitwa Mujamara Kerere ndi umudamu mfite umugabo n'abana batatu Imana ishimwe ndi umuvuga butumwa kandi ikimana yemeye cyose ikagishyira ku mutima wanjye kigeza ku bantu bayo Imana ishimwe ndi umuvuga butumwa mu buryo bugiye butandukanye ndi umuhanuzi mbese ikimana ishaka gukora ikinyujijemo Imana iragikora dushimye Imana rero kubganyu mu nkurikiranye kubw'abanyarwanda ndetse n'ibindi bihugu mu nkurikiranye turanezerewe kubw'umunsi mwiza Imana iduhaye ntabari twebwe ahubwo izina ry'Uwiteka rize guhabwa icyubahiro gusa Imana ya Isiraheli igufashe kandi Imana ikuganze turi mu minsi igiye itandukanye iri kugenda ihindagurika buri munsi uko bwije nuko bukeye ariko turagusaba kwinginga Imana ndetse no kuyegera kugira ngo Imana ya Isiraheli idufashe Imana ni gushyigikire kadusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'abami ba kabiri turasoma igice cyaho cya kane turasoma umurongo wa 14 Elisa ati twamugirira dute Gihazi aramusubiza ati icyakora nta mwana w'umuhungu agira kandi umugabo wiwe arashaje dusubiremo mu izina rya Yesu ari Elisa ati twamugirira dute Gihazi aramusubiza ati icyakora nta mwana w'umuhungu agira kandi umugabo wiwe arashaje kwakire ijambo ry'Imana. Iri jambo riratubwiye ngo Elisa aravuga ngo twamugirira dute. Gihazi aramusubiza ngo icyakora nta mwana w'umuhungu agira Imana nituganze. Bukeye Elisa ajya mu mudugudu. Uwo mudugudu wari umudugudu wari urimo umugore w'umushunemukazi. Uyu mushunemukazi
yubahaga imana kandi yubahaga n'abantu b'imana imana ituganze ngo hahoraga hanyura umuntu w'imana uwo muntu w'imana akahanyura uyu mushunda mu kazi aza kumenya ko ari umuntu w'imana buceye uyu mu aramubwira ati ndakwinginze muntu w'imana munyura hano mu rugo mbahe ku mafunguro ngo Elisa aramwemerera barajyana bamaze kujyana ngo aramufungurira amaze kumufungurira ngo Elisa agakomeza urugendo ngo Elisa ngo burije uko yacaga muri uwo mudugudu yanyuraga kuri uyu mushune mu kazi akamwakira uyu mushune mu kazi aza kubona icyo ntago gihagije Imana y'amahoro nituganze aravuga uyu muntu kari umuntu w'Imana uyu muntu mbese kwakora iki kugira ngo uyu muntu tubashe kubana nawe abitekerezaho neza aravuga ko uko bisa kose uyu muntu ni umuntu wera w'Imana natereje iminsi anyuze hano namaze kumenya ko ari umuntu wera w'Imana none nagirane yegera umugabo we aramubwira ngo uyu muntu kari umuntu wera w'Imana akabajya cumbika hano kwagira dute arangije bafata umwanzuro wa kumwubakira icyumba kandi bacuba icyo cyumba bacita icyumba cyo hejuru baragenda baratsimwubakira bamaze kukimwubakira aragenda bamuteguriramo ameza n'intebe ndetse bamushyiriramo n'igitereko kitabaza Imana ituganze buceye bwaho Elisa aza kugenda arahanyura amaze kuhanyura ngo anyura kuri wa mushune mu kazi ahageze amwereka icyumba cyo hejuru yamuteganyirije aramubwira ngo mu gihe cyose muzajya munyura hano mujye muza mu ruhuke mujye muza kongere tunezerwe kubwo umuntu w'Imana tubanye nawe ngo Elisa ngo igihe cyose uko yacaga muri uyu mudugudu niko yabigenzaga yacaga kumushune mu kazi akagenda akajya mu cyumba cyo hejuru akagira ibihe byo kukibamo yarangiza yarari kumwe n'umugaragu wiwe Gehazi ngo Elisa ngo biza kumurenga Elisa araba ngo mbese bazahora ngiyewe bangirira neza ese ngiyewe nabagirira ndi mani tuganze ngiyewe nakora iki ese ubu ngubu ngiyewe aba bantu bambona bate nigiye tumaranye nyamara uyu mugore yari yamaze kumenya ko ari umuntu wera wera w'Imana Elisa abaza Gehazi aramubwira ati mbese kubwinesa kubw'urukundo kubwo guca bugufiya k'uyu mugore muri uyu mudugudu yatwakiraga twajyaraga iwe akaduhereza aho ducumbika uyu mugore uko bisa kose ni umuntu w'Imana kandi yamaze gusobanukirwa natwe icyo turi cyo Imana ituganze ngo uyu mugore akora iki Elisa abaza Gehazi aramubwira ati none tumugirire dute Gehazi aramubwira ati ndabana uyu ni umukire bibiri ivuga ko uyu mugore mu mudugudu yaratuyemo yari umukire nta kintu na kimwe yarabuze ariko buno bukire bwe ntabwo bwamubujije kubaha Imana yaritegereje areba umuntu w'Imana aravuga ngo uko bisa kose mbonye ari umuntu wera w'Imana none nanjye mu mutima wanjye uko bisa kose ngombye kumugiriraho umugisha Imana ituganze uyu muntu wera w'Imana uko bisa kose ngombye kumugiriraho umugisha aramwakira amuhereza hacumbika mbese amukorera ibishoboka n'ibidashoboka aciye bugufiya mu mutima we ndasa no kubaha Imana mu mutima we yubaha umuntu wera w'Imana Imana ituganze Elisa amaze kubwira Gehazi kubw'ineza twabonye muri ruriya rugo kubw'ineza twabonye muri uriya mudugudu kubw'ineza twabonye kuri uriya mugabo mbese wowe Gehazi urabona twamugirira dute Bwana Yesu asifiwe Gehazi ariko nasezwa n'Imana ndase wumva ukuntu Gehazi yari umugaragu wa Elisa uyu Elisa ni umuhanuzi w'Imana ni wa wundi
wabanye na Yariya bamaze kubana na Yariya Eliya ageze igihe cyo kuzamurwa mu ijuru ngo aramubwira ngo Elisa nuba amaso ndi bugukurwe uri buze kubana igitangaza cy'iki cy'Imana ngo akimukurwaho ngo Elisa ngo aramubwira ngo ube amaso Imana irakubwira kuba amaso kuko Eliya amaso kugukurwaho agasanga utari maso igitangaza cy'Imana kiba gucika ariko naza gusanga uri maso uri bubara ukuboko kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ngo ariyazamurwa mu ijuru ngo Elisa afata umwitero ngo agifata umwitero ngo arawusigana aragabanya umugabane umwe mu migabane ya Yeriko ngo Elisa atangira kuba umuhanuzi w'Imana Imana ishimwe atangira gukora akora imirimo myiza Elisa akora Bibiliya ivuga iki ngo nkimara kubona n'uyu mugore akimara kumuvumbura hari umuntu wera w'Imana mbese wowe muri ubu bukiri Imana yaguhaye muri ubu buzima Imana yaguhaye mu migendere yawe ya buri munsi wamenya kumenya umuntu wera w'Imana reka nkubwire icyo Imana igushaka ni kumenya umuntu wera w'Imana uyu mugore yagihura na Elisa akamwereka ko ari umukire akamwereka ko adamaraye akamwereka ko atunze atunganiwe ntabwo yari bubone iki gitangaza nyamara nubwo yari umukire na warakeri Imana ituganze afite byose Bibiliya ivuga iki itubwira ko afite ibintu byose ubukire buhagije ariko nta mwana w'umuhungu agira kandi umugabo wiwe arashaje ese ko asaje turabigenza gute Elisa aramubaza ati mbese kubwinasa urashaka nkugirire nte haleluya aramubaza ngo mbese urashaka nkumenyesha ku mugabo w'ingabo ese urashaka nkumenyesha ku mwami ese urashaka kumenyesha kubakomeye ngo abitekerezaho neza aramubwira ngo icyo ntago ari cyo gihagije icyo nifuza ku mana Imana imenyekanishe mu bacu Bwana Yesu asifiwe amen Imana imenyekanishe mu bacu kuko aba bacu n'abantu barabimana n'abantu bari mu mwuka barabimana n'abantu bari kugenda bavuga Imana basi n'abari kuvuga Imana ibatuyemo we kuvuga itakurimo ahubwo avuga Imana ikurimo nurangiza nawe urabubaye umuntu wera w'Imana iki twese niko turi kwirata ubutunzi kandi nyamara uyu mukire yabonye bitamuhagije nta muntu ujya wihaza nta n'umuntu udafite agahinda nta n'umuntu utababaye utababashwa n'uko afite akabadi ababashwa n'uko abana bamunanije utababashwa n'abana ari kurizwa n'urugo Imana yamuhaye ari kwitaba n'ibyo ari kurubonamo utababashwa n'icyo ngicyo afite uburwayi bwananiranye ariko ndakwinginze hari umuntu wera w'Imana winagaruka dusenga Imana winagaruka tuyinginge winagaruka tuyibwira ibibazo bikugoye winagaruka tuyibwira akazi kawe uko bimeze twinginge data wa twese mu gihugu cy'abera Imana ituganze aramubwira ati abwira umugabo ati uyu muntu ni umuntu wera w'Imana kandi ni umuntu wera w'Imana Bwana Yesu asifiwe ngo amaze gusanga ari umuntu wera w'Imana arasa uyu mugabo we uyu mugore yakoze ikintu gikomeye cyane abantu benshi ntabwo bakibashije yigiriye inama yo kutagira Elisa wenyine abanza kubasa umugabo we arabimwemerera haleluya iyi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko nubwo umuntu wese adakwiriye kwifatira umwanzuro ahubwo agisha inama uwo mubana cyangwa se uwo mugendana Imana ituganze aramubwira ngo tukugirira dute tukumenyekanishe ese tugukora iki haleluya aramubwira ati mbese tukumenyekanishe ku mugabo w'ingabo asanga uyu mugore ntago ari cyo yari akwiriye ngo abuze icyamubwira zari bimurenze aramubwira ati muntu w'Imana menyekanisha mu bacu
ndashaka kwibera mu bacu imana ituganze kubwo igisubizo kiza uyu mugore yasubizanyije guca bugufi no kubaha imana yarisa abwira Yehova ati muhamagare niba umaze kumenya ko umugabo wiwasaje kandi akaba agiye gusaza nta mwana w'umuhungu bafite muhamagare kubw'inasa latugiriye kubw'imirimo myiza twamubonanye kubw'urukundo no guca bugufi twamubonanye muhamagara yegere hino ngo baramuhamagara babegera Elisa amubwira ati reka mubwire nkurahiye uwiteka imana ya Isirayeli undi mwaka nk'iki gihe haleluya imana ituganze undi mwaka nk'iki gihe uzaba ufite umwana w'umuhungu ngo uyu mugore witekereze abona umuntu w'imana avuze ikintu gikomeye aramubwira ati mbese muntu w'imana wakubwira umuja wawe bidakwiriye mbese byari bigutwaye iki ko wacaga muri uyu mudugudu tukakwakira ukiberaho neza nicyo gitumye uvuga amagambo nk'ayo reka nkubwire va mu gikombe cy'ishidikanyamana wegera imana imana izakuremera igitangaza ngo aramubwira ngo umve undi mwaka nk'iki gihe ku kibazo cyawe ku ntambara zawe ku bibazo ufite undi mwaka nk'iki gihe imana ikuremera igitangaza mu izina rya Yesu biragusaba kwizera biragusaba urukundo biragusaba kunezererwa imana biragusaba ikintu gikomeye biragusaba kwiyambura umubiri unazazwa n'isi ahubwo wambara umubiri ukwamasa gukiranuka mu gitondo saa sita na nimugoroba nyamara ijambo ryo gukiranuka buriya twakarikoresheje amasaha yose kuko buri saha turakiranirwa imana ituganze ngo arangize ngo ntibyatinze undi mwaka nk'iki gihe imana imuhereza umwana w'umuhungu Vanessa sifiwe imana ishimwe uyu mukire yari yihagije yari afite ibintu byose nta kindi kintu yarabuze nta kindi kintu cyari kimugoye ariko reka nkubwire yarabuze umwana kandi uyu mwana mu gihe cyacu cya mbere umwana w'umuhungu niwe wafataga imirage iyo utabaga umufite imirage yawe yahabwaga abagaragu ba haleluya Vanessa sifiwe imana ituganze ngo arangize aramubwira ngo undi mwaka imana ikuremera igitangaza nubwo ufite ubutunzi bibiliya iragusaba iki ubu butunzi bwawe iragusaba kubwubahanamo imana kandi iragusaba gushishoza ese kuki uyu mugore w'umushune mu kazi yabonye umuntu w'imana akamwibwira imana ituganze kandi imana ya Isirayeli nitubere maso gusa turi mu minsi igoye turi mu minsi iruhije abantu b'imana mbese n'abantu umuntu wese yagakwiriye kureba akabona ko ari umuntu w'imana biragusaba iki biragusaba kwera imbuto aho ujyana n'aho urara kugira ngo abantu bose basobanukirwe uwo uri we niyo waba uhagaze mu bihe bikugoye izi mbuto biragusaba kuzera kugira ngo aho uyu muntu uwo ari we wese muzahura azasobanukirwe ko ahuye n'umuntu wera w'imana imana ituganze Bwana Yesu asifiwe imana ishimwe Bibiliya ivuze iki ivuze ko guca bugufi uyu mugore yaciye bugufi yubaha umuntu wera w'imana ikindi cya kabiri uyu mugore ntago yigiriye inama wenyine yo kugirira neza Elisa yarabanza arahindukira abaza umutware we aramubwira ngo mutware uyu muntu wera w'imana tumugirire dute imana iragusaba kubanza kubwira uwo mubana cyangwa se uwo mugendana ukamubwira iki imana igushyize ku mutima iki cyumba cyo hejuru rero imana itubwira iki cyumba
cyabaraye imirimo ndasaba ibitangaza ku cyubaka k'uyu mugore tekereza kumva yicisha bugufi akaba mu cyumba cyo hasi agafata umuntu wera w'Imana akamushyira mu cyumba cyo hejuru Imana imuho umugisha kuko yubashye umuntu wera w'Imana buriya yari yubashye Imana Imana ishimwe amushyira mu cyumba cyo hejuru ngo uyu muntu w'Imana ngo agisigaho ngo aragitegura ngo abari arigendera ajya ku musozi ajya gusenga Imana uyu mugore Imana imwana ari muhaye umwana w'umuhungu yaramunasara yari mu muhaye mujyaje amukwiri yaramumuhaye musaka ariko ndakubwira ngo nubwo Imana ikora imirimo n'ibitangaza na Satani ntabwo acecetse Satani yaramuririye. Uyu mwana aza gupfa. Bibiliya ivuga iki? Bibiliya ivuga ngo ntago Imana kwizera kwacu yo wizera gukeya Imana izana ibindi bituma wizera ku rugero rukwiriye. Ntago yizera kwiki gitangaza Elisa yakoze yagomaza mu gikomba cyo gusindikanya. Imana iravuga ngo reka naze kintu wa mwana rapfa kugira ngo imbaraga z'Imana zerekane amase gupfa ngo uyu mugore ahamagara umugabo haruga amasaha kujya kuri wa muntu w'Imana kandi ntago nina ndayitangaruka ngo ahamagara indogobe bashiraho amatambi ngo aragenda ngo amaze kugenda ngo ageza kuri wa musozi ngo arisara mu bana arisa yumva ahindutse abwira Jehova ati gihasi biragenda bite uriya si wa mushunamu kazi tuba haleluya Imana ishimwe uriya si wa mushunamu kazi gihazi ihuta tari yangira umubase cha icabaye uyu aya masaha ikibazo ufite ntugitangariza abantu abari bo bose ngo ajuye amajyazi gihaza aramubwira ngo wa mushunamu kazi we mu rugo na mahoro wa mama na mahoro naba basigaye nasigaye na mahoro kuko atagombye gutangariza ikibazo kiwe uwo ari we wese kandi atumbiye Yesu Bwana Yesu asifiwe aramubwira ngo na mahoro ariko hari uwo ntumbiriye ndaruhuka mugeseho ngo aragenda ngo mugeseho aramubaza ngo na mahoro aramubwira ngo na mahoro ariko wa mwana nahuye n'ikibazo w'umuntu w'Imana arasa amubwira ati tugende ngo ahageze muri cya cyumba cyo hejuru asanga umwana araryamye kandi asanga ngo umwuka waheze abwira Imana ati Imana abana nanjye haleluya bana nanjye ngo arangije ngo afate umwana mwubararaho umunwa ku munwa amaso ku maso aremesha igitangaza muri Isiraheli no mu midugudu itandukanye bamenya ko hari Imana itabara Imana ituganze uve mu gikombe cy'ishidikanya mana kugira ngo Imana igutabare umutima wawe ube umutima wo guca bugufi kugira ngo Imana ikumvire nubwo ukize ubukire bwawe nubwo kubaha Imana subwo kwirimbisha subwo kujyana mu busambanyi subwo kujyana mu businzi subwo guca urugo inyuma nubwo ukize Imana iragusaba kubizana ubuno bukire bwawe ukabwubahanamo n'Imana Imana ituganze ikindi kintu gikomeye ni intego yo kwicisha bugufi kuri uyu mugore yagize yicishije bugufi yakira umuntu w'Imana Imana ishimwe Imana igushyigikire wowe nkurikiranye Imana igutabare ku kibazo cyawe ufite Yesu agusure akuremere igitangaza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen ndagushimye kuri umwami mwiza gushimye kubwo kugira neza kwawe gushimye kuri Imana ikomeye gushimye kuri Imana ya Isiraheli gushimye kuri Imana abanye n'uyu mushune mu kazi wamuremeye igitangaza wamuremeye iby'amahoro umugabo wiwe yarasaze atakigeze mu gihe cyo kubyara ariko Imana itambukayo iramubwira ngo nubwo umugabo yasaze ariko ntibikwiriye kwagenda atabonye umwana w'umuhungu Imana ituganze Imana imuremeye igitangaza ndabwira Imana iremesha neza abantu igitangaza muri uyu mugoroba abantu babane kugira neza kw'Imana abarusha Imana baruhure abarwaye Imana ibakize abanyarwanda n'abanyarwanda kazi Imana ibahindura amateka mu izina rya Yesu mwami Imana turakwinginze kugira ngo hirya hino hino impande enye zose z'igihugu babone amahoro aturuka kuri Yesu kandi abantu bose bambara umwambaro wo gukiranuka ni mu izina rya Yesu
Amen.